Shalom, tubifurije amahoro y'Imana aho muherereye hose, aho mudukurikirana muri, ngo imigisha y'Imana ituruka ku Mana ikanyura muri Yesu Kristo ikomeze ibane namwe, kandi turabashimira uburyo mudushigikira, uburyo mudukurikirana mukabitwereka. Imana y'amahoro niyo ikwiye kubaha umugisha, kuko Pawulo yaravuze ngo umuhati wanyu cyangwa wacu ntabwo ari ubusa ku Mana, kuko iyo ushigikira mu murimo w'Imana, iyo usengera umurimo w'Imana, Imana iragushigikira kandi iraguha imbaraga zose, kuko umurimo ni uwayo. Rero tubifurije amahoro, tubifurije imigisha mu byo mukora, ibyo mutekereza gukora byose, ngo Imana y'amahoro ibahe imigisha. Uyu munsi Imana yaduhaye ijambo kugira ngo turisangirire hamwe. Ijambo riri muri Yobu igice cya mbere umurongo wa 12, haravuga ngo Uwiteka asubiza Satani ati, dore ibyo atunze byose biri mu maboko yawe, ndetse we ubwe we kumuramburiraho ukuboko kwawe. Nuko Satani ava imbere y'Uwiteka. Iki ni igihe Satani yatekereje cyangwa yibwiye ko kuba Yobu yubaha Uwiteka, yubaha Imana, bishingira ku byo Imana yakoze. Imana yemera kuganira na Satani kugira ngo imwemeze ndetse ab'isi Yobu azabe icyitegererezo cy'abizera, bidashingiye ku byo Imana yakoze, ku byo Imana yahaye Yobu, ahubwo bishingiye ku mutima Yobu akunda Imana. Imana nihimbazwe. Twongere dusome amaganya ya Yeremiya ibice 3 umurongo wa 31, haravuga ngo kuko Uwiteka atazagira ubwo areka umuntu iteka, naho yababaza umuntu ariko azamugirira ibambe, nk'uko imbabazi ze nyinshi zingana, kuko atanezezwa no kubabaza umuntu cyangwa kumutera agahinda. Imana nihimbazwe. Haleluya. Iri jambo narihaye umutwe cyangwa teme ivuga ngo kubabara siko gupfa, kubabara k'umuntu siko gupfa. Imana nihimbazwe. Ibyo uri kunyuramo si ikimenyetso cyerekana ko ugiye gupfa, ahubwo ni ikimenyetso cy'abizera. Imana nishimwe. Haleluya. Ahubwo ni ihame ry'Imana, ni ihame ry'ijuru. Ibibazo, ingorane, ibigeragezo ni irembo. Haleluya. Ni irembo, ni inzira igaragaza gukomera kw'Imana. Icya kabiri, ni inzira igaragaza abakorera Imana. Icya gatatu, bituma abari inyuma yawe bazaha Imana icyubahiro, bazavuga Imana, bavuga ngo runaka Imana yamucishije muri ibi avamo. Imana nihimbazwe. Nibutse hari ijambo riri muri Yobu rivuga ngo igihe inshuti ze, umugore we, ibibazo byabaye byinshi, arahamya aravuga ngo njyewe Yobu, haleluya, uyu mubiri wanjye numara kubora nzareba Imana yanjye. Imana nishimwe. Icya kabiri, yaravuze ngo njyewe meze nk'izahabu, haleluya, irimo kugeragezwa, irimo gushyirwa mu muriro. Nimba muri uyu muriro, haleluya, nimba muri izi ngorane, nimba muri uku kugeragezwa, muri uku gucurwa,
Imana nishyirwe hejuru, kuko kuba uri kubabara siko gupfa, ahubwo kubabara kwawe ni ukugira ngo, Theo yaravuze ngo ikigeragezo kiza gihetse igisubizo. Uko niko kuri. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Yobu yarageragejwe, uyu munsi turamwigisha, uyu munsi atubera intangarugero, uyu munsi aravugwa, imbaraga z'Imana ziravugwa kubera Yobu. Imana nishimwe cyane. Twasomye Bibiliya mu maganya ya Yeremiya, aho Bibiliya ivuga ngo kuko Uwiteka atanezezwa no kubabaza umuntu iteka. Bibiliya ivuga ngo naho yababaza umuntu azamugirira ibambe, azamugirira imbabazi nyinshi. Imana nihimbazwe. Ibibazo ufite uyu munsi nibwo buhamya bw'ejo hazaza. Imana nihimbazwe. Ibyo uri kunyuramo, ibyo uri gucamo, Imana irakuzi kandi Imana iri kumwe nawe. Rimwe na rimwe iyo duhuye n'ingorane n'ibibazo n'ibituma tubabara imitima, ibabaza imibiri yacu, ibituma inshuti zituvaho, ibituma abavandimwe batuvaho, abo twashakanye batuvaho, abana twabyaye batuvaho, icyo gihe rimwe na rimwe Imana igaragara nk'aho idahari. Rimwe na rimwe umuririmbyi yaravuze ngo Imana iba iri hehe igihe ibibazo, ingorane bihari? Imana iba iri hehe? Ariko kandi aravuga ngo iba iri ahantu runaka. Haleluya. Cya gihe umwana wayo ayitakira, ayitabaza, aravuga ngo iba iri ahantu runaka, kugira ngo Imana niyigaragaza, nuva muri uwo muriro amashimwe azabe menshi. Imana nihimbazwe. Imana nihimbazwe. Kuko atanezezwa no kubabaza umuntu cyangwa kumutera agahinda. Imana ibyo uri gucamo ni ukugira ngo uzabere abandi fondasiyo, uzabere abandi aho gukandagira. Inyuma yawe hari abantu bakeneye kuzumva ubuhamya bwawe, bakeneye kuzumva amashimwe yawe. Kuba uri kubabara uyu munsi si uko Imana itari kumwe nawe. Imana irahari, kandi Imana itarateranye Yobu. Imana yemeye ko Yobu Satani amwaka ibyo yari afite, n'abana bamuvaho barashira barapfa. Umugore aramubwira ati tuka Imana yawe wipfire, kuko ndabona nta kintu usigaje. Imana nta kindi ikubikiye uretse gupfa, nicyo usigaze gusa. Ariko Imana nishimwe. Imana yaje kugirira neza Yobu. Haleluya. Imana irahari kugira ngo izakwigaragarizeho, irahari kugira ngo imirimo yayo, aho ngaho uri, situwasiyo urimo, igice urimo, aho uri kuririra, niho Imana izaza ukongera ugaseka. Komera ushikame, kubabara kwawe siko gupfa. Abapfuye ntibashima Imana, niko birivuga muri Zaburi. Ariko biravuga ngo abazima nibo bashima Imana. Rero kuba uriho ni ukugira ngo Imana izakwiheshereza icyubahiro, ni ukugira ngo Imana izahabwe icyubahiro ku bwawe. Komera ushikame, Imana iri kumwe nawe. Urugamba uriho, nta muntu uhabwa icyubahiro atarageragejwe, nta muntu ukuzwa ataranyuze mu bimugora. Komera, Imana iri kumwe nawe, kandi Imana izagutabara. Nigutabara, abari inyuma yawe bazakomezwa n'ibyo Imana izaba yakoze. Ndagusengera ngo Imana igukomereze umutima, Imana y'amahoro, Imana idakiranirwa, Imana itibagirwa imirimo y'abera, Imana yemera ko tugeragezwa ariko atari uko itwanga. Kuko umuririmbyi yaravuze ngo ni Data wa twese mwiza, azi intege nke zacu, aradukuyakuya
kugira ngo aturinde Satani. Rero nubwo ibyo uri kunyuramo ubona ko Imana yaguhaye Satani, yagutereranye, ariko Imana iri kumwe nawe, iragukunda, irakurinda Satani. Ishobora kwemera ko ibyo ufite Satani abijyana, ariko ubugingo bwawe burahishwe. Ubugingo bwawe Imana ubwitayeho, ndetse nuva mu byo urimo, mu byo uri gucamo, mu ngorane, Imana izagukubira. Usome muri Yobu mu mirongo ya nyuma, Imana yongeye kumugirira neza, Imana yongeye kumushumbusha, Imana yongeye gutuma Yobu umunezero. Haleluya! Umunezero we nawe urahari, kandi amasezerano y'Imana arahari kugira ngo azagusohoreho. Komere, ibiho ntibigutera ubwoba, Imana iri kumwe nawe. Ndagusengera Imana y'amahoro ikuremo umutima mushasha, kandi kwigisha kubara iminsi yo kubaho kwawe, kugira ngo urusheho gutunga umutima uyinezerewe. Imana y'amahoro ikugirire neza, Imana y'amahoro iguhe imbaraga zo gutsinda icyaha, Imana y'amahoro iguhe imbaraga zo kunesha, ni mu izina rya Yesu, amen.